ndabashimiye kandi abashuguje muri gitondo mu mudukurikiye bibutse ko turi mu muhanda wa R300 turimo tugiye gusohokamo tugana mu muhanda wa Stellenbosch Arterio ikaze rero mwebwe mwitabira iki kiganiro cyacu cy'iki gitondo tugiye gusohokera muri exit number 21 aho tugiye kwinjira muri Stellenbosch Arterio hariya hafi inyuma ya roboti naho bita muri West Bank tujya gukomeza tuzamuka M12 Stellenbosch Arterio tujya kunyura mbibutse ko mudukurikiye kuri Technicon TV channel yanyu ibagezaho ibiganiro binyuranye uyu munsi turimo gukorera mu muhanda wa Stellenbosch Arterio tugiye guca crossroad ibumoso ni umuhanda ujya Delft main road ariko ntabwo uyu munsi turi gukorera Delft ko mudukurikiye kuri Technicon TV muri iki gitondo
nshimiye rero mwebwe mu ifunguro urubuga abitabiriye iki kiganiro cy'uyu munsi bifurije kandi umunsi mwiza reka tunyure muri umuhanda wa M171 ijana na mirongo irindwi na rimwe Philippe East turebe uko byifashe mu muhanda Interesting. Philippe East. Inzu warangije ba nyirazo bagenda bongeraho izindi bavugurura baravugurura barongera ibi bya bintu nyine twavugaga byo kubakira abantu inzu hari ibibazo bikomeye kuko ntushobora guhaza ibyifuzo by'abantu niyo mpamvu ubundi ukuntu bimeze uha abantu ibikoresho bakiyubakira uko bashaka nibyo nkeka ko ngiye byakabaye byiza ubundi iyo wubakiye umuntu usanga utamuhagije ku byo yifuza cyangwa yari akeneye gukora ugasanga rero ni ibibazo agenda kwitonda cyane ahangaha ni muri Philippe ariko Philippe y'uburasirazuba kuko twabibonye ku byapa ni Philippe East nta no kwitondera cyane umutekano waho nawo ntabwo ari ijana ku ijana hari ibintu byinshi bishobora guhura nabyo mu muhanda batanayikwambuye imodoka ahantu bagenda uko bashaka hano nta mategeko haba muri iki gice iyo Philippe mwumvaga bavuga ahangaha urabona abantu barabubakiye barangije bashyiraho n'inzu z'amabati ejo bazashyiraho iz'amakarito n'imbaho usanga byose byabaye nyine tugiye kwinjira rero mbabwira ko turi muri township ahangaha muri informal settlement niko bahita informal akagenda ku manywa ariko nijoro ntabwo biba byoroshye kwitonda cyane kuko uhagiriye ibibazo ni ibibazo ubwo nyine ibibazo byaba bitangiye bibutse ko mudukurikiye kuri Technical TV hano abashimiye ko mwitabiriye ibiganiro byacu ntabwo ndi bwinjiremo cyane muri township turagenda mu muhanda nyabagendwa munini ko bishoboka ariko murabona ubuzima babayeho aho mama wabati hano ziriya nizo tuwareti ziriya z'ubururu n'umweru ubwiherero biriya ni serivisi leta iha abaturage bayo kuko nyine nta buryo bwo gucukura ubwiherero aho uriya tumenyereye rero abantu kuko bari mu manegeka hano
abita angani yo manager eh murai bona ari muwabati bararegetsa hanu ubunda hanu nabantu bari banahari ariko ugera gurutse waje kubona ukabona reba no hakurya hanga hepfo n'inzu z'amabati inzu ragenda ukayigura ukayigura gato bayipakira mu modoka bakuzanira ugatushinga ukabaho urabona ko nta nyuma nta mbere nuko nuko bameze niyo barimo kurwanira bwa butaka twumvise barimo barwanira baraza agafata akantu k'akarondorondo ka metero ibyo ntagafata nibura n'ubutaka nubwo yabwambura abazungu nta nubwo afata ubutaka buzima bwamugirira akamaro ngo anahinge amagire gute araza akarwanira izo metero ebyiri undi akaza akamushyira iruhande bagacucukirana ibibazo ntibishyire kandi iyo bimeze gutya no gutanga serivisi biragora kubera ko none se nk'ubungubu ureba ukuntu bagiye batuye akametero kamwe utumetero ubundi ahangaha hari ahantu h'igisigara nta kintu cyari kirimo ariko reba uburyo umwe afata metero ebyiri undi agafata ebyiri undi agafata bagakomeza bagacucukirana niyo ubimwe ukabashyira ahandi niko bigenda ntabwo bafata ahantu nibura ngo bisanzure bafate ikibanza nibura kigaragara reka da kubera ko nyine aba ari ibintu bya bintu byo kuza bagafata ubutaka kandi bakabufata nta na gahunda bafite n'iki uzaba arimo arapfa metero ebyiri metero imwe nk'ubu urabona ahangaha ni abandi bashyashya baje kuko bahora bagenda ariko aho ngo bafate ubutaka buzima bubafite umumaro ikintu bakora ni ikido metero ebyiri bafana shopu namba wane reba ukuntu hangana dore nuko usanga byacitse imihanda yagize ibintu byahiye hano bapfite metero imwe ebyiri kandi ubwo hari igihe aba yanahageze ari we wa mbere aho kugira ngo afate ahantu hazima kubera ko nyine afite igihunga ni iki kutiyizera hari ikintu kibuze mu baturage bo muri iki gihugu hano ikintu cyitwa kwiyizera kuko umuzungu yari yarabakuyemo umutima ku buryo ikintu cyose bagifata nk'abakiba kandi ari icyaha kuko niyo ntuza bafite iyo mindset bafite imeze gutyo ubwo rero niyo mpamvu ubona bacucukiranye nta kintu wabakorera ngo kigire niyo bakora ibikorwa by'amajyambere barabyangiza urumva ushobora kubashyirira amatara hano nyuma y'ukwezi bakaba bayibye kandi aribo akwiriye kugirira akamaro ni igihugu kigoye gutegeka cyangwa kubamo kuyobora kubera imyumvire y'abantu nk'iki niyo mpamvu nyine ubona ubukene bwabaye karande hano nuko mindset ntabwo ari ukuvuga ko igihugu kibuze umutungo ariko bavuze kugira kwizera ikintu cyo kwizera no gukora abakunda gukora ni abantu bakunda guhabwa ibintu byose by'ubusa dutangire rero igihande cya Filipi ni uku muhanda meze hakurya mu muhanda mena imyanda hirya no hino izi rero iki ni cyo kiranga za township za informal settlement ni uku ziba zimeze nubwo wahasukura inshuro igihumbi ku munsi ni hahandi nk'uko bimeze ndabashimiye rero ko mudukomeje kudukurikira mbibutse ko turi ari technical tv channel yanyu ikomeza kubagezaho ibiganiro binyuranye mbibutse ko ahangaha turi muri Filipi for informal Filipi informal settlement ariyo bita township hano mu yandi magambo nguko uko hameze rero nuko hano tunyura aho bita muri Marikana nyuma duhungukire aho bita kuri Tari Nyota hano nyine warapfuye
ntago byoroshye ariko ducemo kubera ko twiyemeje kubagezaho kubatarira inkuru z'ahangaha anga niho bita muri Marikana uko bimeze rero tujya hose nyine kugira ngo tubagezeho amakuru yizewe yo Marikana nuko hameze tunyuzanga ku bushake kugira ngo nyine tubere kuko muri township hameze nta mibere iragoye Marikana izo concrete mubona nizo za nibwo bwiherero niyo toilette niyo container bari bayibazana ngo bajye bajugunyamo imyanda icyo bakora niki bazanamo nibintu bifite umuriro igahitisha azana binu zanye uzane pubere ya plastike cyangwa bini ya plastiko cyangwa cyawe kuberako kino bakora niki bazanamo ibintu birimo umuriro ya bini nayo igahitisha rero ntago ibintu babyabiranye angaha iburyo bwanjye ni kwa Amandra Discount Motor ni ahantu bacuruza ibyuma n'amamodoka bafite scrap yadi